ndasobanutse. Komeze mugwize ibyiza muzagirana umwaka mwiza. Singizwa dawe. Si byiza kuyo umuntu bamutera amabuye yisobanura kuko iyo nza kwisobanura mba narisobetse. Ariko uyu munsi narindiriye Imana ndababara ariko uyu munsi sinkibabara ndanezerewe kandi Imana yasobanuye ibihe ndasobanutse. Narakubiswe muri uyu murimo, naratuswe, narabeshyewe, naravuzwe ariko sinacitse intege kuko nzaho nakuye. Shima Imana ko mu kibazo nagize havutsemo undi mutima uri kumpesha umugisha ku isaha ya none. Niyo mpamvu ntajya ncika intege ku mutima uranyuze mu nzira nziza y'urukundo. Ntabwo amahirwe y'urukundo sinayirima, Imana yampaye umutima mugari kandi ntabwo bagomba kugarukiraho. Ndi muri relationship inejeje kandi numva yuko hamwe n'Imana ndacyabisengera. Igihe cyo kubishyira hanze nticyari cyagera ariko numva yuko hari ahantu mpagaze. Igihe umutware wanjye tuzabishyira ku mugaragaro ntabwo nzamurimbira Zaburi ya 4:92-93 nzamuririmbira urukundo kuko n'urukundo rubaho. Ntabwo nzamubwira ngo mugabo wanjye nzakujyana mu ijuru, ntabwo ari njye utwara umuntu mu ijuru, ariko nzambwira mugabo wanjye nzagusohokana. Ubamubwira iki muri akanya? Of course I love him because nibyo yumva and God bless him. Nta kinyarwanda? Oh yeah. Agakiza si ukuririmba, agakiza si ukubwiriza, ahubwo agakiza ni ukuri k'umutima w'umuntu n'Imana ye. Kuko ushobora kuvuga ngo gahunga aririmba neza urakijijwe ariko mu by'ukuri ibikorwa byanjye bidakijijwe. Rero ngiye agakiza ngafata yuko ari ukuri kuzuye hagati y'umuntu n'Imana. Nta kwiyoberanya, ntabwo ushaka kwigira uwo ntari we, kuko Kristo wanjye ntabwo mwambaye ku mubiri. Umubiri uzabura ariko imbere ntabwo habura. Umutima agakiza kanjye cyangwa Kristo wanjye ari imbere muri njye. Rero tugomba kumenya yuko ntabwo turi abafungwa mu gakiza. Agakiza k'umuntu wari wese ushobora kuba dukurikiranye, uzirinde kukabyigisha undi muntu kuko agakiza nakubwiye yuko ari ukuri k'umutima w'umuntu n'Imana. Nzakubitsa ibanga ryanjye wowe mwami. Idini rya mbere nasobanukiwe ko ari urukundo. Ikintu cyitwa gusenga, gutekereza neza ndetse no kutibura biragufasha bikakujyana bikakugeza aho ugomba kugera bikakubwira ngo cyagiye. Niba uhoraho ari amahoro yawe, niba uhoraho ari ibyishimo byawe, komeza inzira watangiye wahisemo neza, nyagasani muri kumwe. Izina rye ni Aline Gahongayire, umuhanzi w'umunyarwandakazi w'umuhanga wanditse izina ritazasibangana mu wakora indirimbo zihimbaza Imana, zikoranye ubuhanga, ziririmbye neza kandi zikora ku mitima ya benshi. Muri iki kiganiro aratanga ubuhamya budasanzwe, ubuhamya bw'ihozo, ubuhamya bw'umura imitima, ubuhamya bwigisha umuntu, ubuhamya bugaragaza idini nyakuri yariyo mbere yo kuba ihurirwamo na benshi, ubuhamya bugaragaza ko utarisobanukirwa uba ntawe uragera, ubuhamya bwo kurenga ibituziga, ubuhamya bwo kumenya Imana nyakuri, ubuhamya bwo kugendera mu nzira ihamye, ubuhamya bwo kuba wowe ariko ugaragiwe, uyobowe kandi ushobozwa na Kristo. Tumutega amatwi. Mana turagukunda, Mana turagushima. Ndashima Imana, ndumva ni iby'igiciro kuganira n'abantu benshi cyane batandukanye. Nta mpamvu yo kwibyigisha ibitubyiga, ahubwo ni umwanya wo kwitekerezaho, kongera gushaka umwanya muri wowe ugatunganya ibizagufasha mu rugendo rw'umwaka. Ndanyuzwe mu mutima wanjye, mfite indirimbi ibihumbi, narindi ijambo nshaka kuvuga usibye rigushima. Iyo ndirimbo yafashije abantu benshi cyane. Muri akanya uri wumva umeze gute mu by'ukuri? Nagende no gukora karirimba. Ndashima, ndanyuzwe nyine nk'uko natangiye mbiririmba, ariko igitumye numva yuko meze neza kandi merewe neza ni uko ndi kubona imbaraga z'Imana cyangwa se imigambi y'Imana. Si kuri njye gusa ahubwo kuri twese. Urabyibuka igihe nk'iki ngiki muri 2020 ntabwo byari gushoboka yuko umutumirwa wari wese agera kuri Radio Rwanda kubera icyorezo cya COVID-19, ariko uyu munsi ndashima Imana byibuze yuko hari abanyarwanda bamaze gukingirwa. Ibyo byose ni ibintu nashima Imana,
nifatiro ry'ibyo nashimana mvuga ngo Imana nyamara yarahabaye. Ubundi wisobanura gute nka Aline Gahongayire? Aline Gahongayire ndi umuramyi uririmba indirimbo zihimbaza Imana, ariko the most ndi umuntu w'abantu. Uhoro buhoro uko umuntu agenda akura niko agenda yisobanukirwa, kuko iyo ntabona umuntu numva ntuzuye. Ndi umuntu w'abantu, nkunda abantu, kandi ubu ndi kwiga cyangwa se ndi kwitoza kubaha, si kuvuga ko ntubahaga, ariko kubaha cyane uwo ari we wese. Kuko naje gusanga yuko umuntu wese Imana ishyize mu nzira yawe, umuntu wese akagutwara kuri moto, akakugurisha inyanya, mugahurira mu bukwe, uwo muntu niwe mugisha w'ubuzima bwawe. Ndi kugerageza kwiga kubaha no guhesha agaciro umuntu uko byashoboka kose. Byose binajyana no kwicisha bugufi no kutiremereza. Yego, nta n'impamvu yo kwiremereza, kuko iyo wiremereje uba uri kwirushya. Iyo wiremereje uri gurishyiraho umutwaro, kandi undi nta mpamvu yuko wakwishyiraho umutwaro, kuko ku isi ubutaka rimwe na rimwe bujya budushuka, ukagendera ku butaka, ariko ujya umenya yuko igitondo kimwe bushobora kuzakubika ubugendere gahoro. Aho ubisobanuye mu buryo bw'umwuka, noneho mu buzima busanzwe Gahongayire ni muntu ki? Mu buzima busanzwe Gahongayire ni umubyeyi, ndi umunyarwandakazi, nkaba ndi umubyeyi w'abantu benshi batandukanye, kuko ngira umuryango witwa Ndi Neza Organization, aho dufasha abana ndetse n'ababyeyi n'abari mu zabukuru. So rero kuba nitwa umubyeyi ni uko mfite impamvu, mfite abana barenga ijana banyita mama, ndetse n'abandi bari ku ruhande. Nicyo kinyemeza yuko ngomba kuba umubyeyi, kuko ndi umubyeyi, nimpagaze hano ndi ijwi ry'abo bana, ndi umubyeyi wabo. So hanyuma y'ibyo rero nkaba ndi umuhanzi, nkaba ndi n'umucuruzi, ndi business woman. Hanyuma y'ibyo ngibyo se kindi niki? Ubundi ni ryari wiyumvisemo impano yo kuba wa umuhanzi? Ku myaka yanjye 12 nibwo byakomeye cyane, ko nibwo nagiye muri korali, ariko mvuka mu muryango w'abahanzi. Nyogokuru ni umuhanzi, naho nagiye nkurira hose, iyo ntabyinaga nabaga ndi kuririmba, naba ntari kuririmba nkaho wenda bayingisha gufuma. Ibintu nakuriyemo mbikunze, kubera ko mfite aho mbikora. Ariko ku myaka 12 nibwo ninjiye muri korali ntangira kuririmba. Nanjye fata mikoro ndaririmba, birakunda, baratwigisha. Kuva uwo munsi rero numvishije yuko bya bintu bishoboka mbijyamo, kandi byaramiriye. Indirimbo wasohoye bwa mbere yitwa iki? Yitwa Hari Impamvu Pe. Hari impamvu pe zo gushima Yesu, hari impamvu pe zo gushima umwami. Niyo ngiyo. Wari wabitewe n'iki? Icyo gihe impimbo iyo ndirimbo nanjye ntabwo nzi ko nahimba. Twagiye mu masengesho, tugeze mu masengesho ntabwo nzabyibagirwa, imbeba inyura hejuru. Imbeba inyuze hejuru cyari ikintu gikomeye cyane, nanjye na mutoya ndavuga imbeba inyuze hejuru, ariko mburi ibitotsi. Muri uko kubura ibitotsi nandiho ndibaza ibibazo byinshi by'ubuzima, ariko nsanga burya mbere yuko nibaza ibyo ntafite, nimbanze fate ibyo mfite, bigira impamvu zo gushima Imana. Naho natangiye kwandika rero indirimbo irasohoka. Bihuze n'ubuzima bwo muri iki gihe? Nabihuza cyane, kuko ubuzima tubayemo muri iyi minsi Ferdi ntaburabwoye. Ntabwo nakubwira ngo ubuzima tubayemo burakoma amashyi, kuko uyu munsi harimo sakirirego nyinshi. Wenda kera zarabaga, ariko ntabwo twari dufite social media. Uyu munsi rero hari ubuzima bugoye abantu, butari n'ibigaragara. Iyo mvuga ibi ngibi, wenda umuntu ashobora kuba dukurikiranye avuga ati njyewe wenda sindi guhinga, umurimo wanjye byagenze gutya, ntabwo ndi kubona imyaka. Ariko uyu munsi ibyo si ibyo ndi guha agaciro, uri inzara yashira. Ariko ubugome ni cyo kintu kikabije kandi kiganje, aho usigaye ubona umuntu yibyarira umwana agahindukira akamusambanya, akamutera inda. Hari abantu benshi bari kudukurikira babyicaranye. Umubyeyi akaba ari umubyeyi avuga ati ndi umubyeyi, se uriya mwana uzavuka nzamwita iki? Ni umwana w'umugabo wanjye, umwana wa se, ese uriya mwana azitwa iki? Hari ikintu kiriho ibyaha bibi cyane, ugasanga ari ibyo bivunnye umuntu kurusha kubura akazi. Buryo ushobora kubura akazi ukagira krize, ariko ukagira gutya. Ariko uzi kuvuga ngo nibyariye umwana wa mubyeyi niwe ugiye kumusambanya. Hari umuntu ushobora kuba dukurikiranye ari umubyeyi, ibyo bintu bimubaho. Izo kesi turazumva. Ni ukuvuga ngo rero biragoye, ariko muri ibyo byose komeza umutima. Wihagarika umutima igihe cyo guhagarara k'umutima kitaragera. Wihagarika umutima ahubwo usobanukirwa neza ko hari uburenganzira ufite mu gihugu. Uri umugore nkurikiranye, uri umugabo nkurikiranye, uri umwana nkurikiranye, uracyari umuje nkurikiranye. Aho kugira ngo wiyahure cyangwa se wumve yuko bikurangiriyeho, sobanukirwa uburenganzira bwawe muri iyi si, muri iki gihugu. Ubukoreshe, numara kubukoresha uzarenganurwa. Hanyuma icyo kiraro nugisimbuka uzahura n'ibindi bibazo, ariko umutima wazige kunyurwa. Ari ubwo ngavukiye? Navukiye Remera Rukoma muri Kamonyi, ku itariki 12 z'ukwezi kwa 12 2025. Saa sita
Azijo. Ubundi agakiza ni iki? Ni ukuri k'umuntu n'Imana. Agakiza si kuririmba, agakiza si kubwiriza, ahubwo agakiza ni ukuri k'umutima w'umuntu n'Imana ye. Niba uzi agakiza ke, kuko ushobora kuvuga ngo gahonga aririmba neza urakijijwe, ariko mu by'ukuri ibikorwa byanjye bidakijijwe. Rero njye agakiza ngafata yuko ari ukuri kuzuye hagati y'umuntu n'Imana. Ari ubundi usobanura gute Aline wo ku mutima na Aline ndi kubona ubu ngubu cyangwa se abandi bantu bahora nawe umunsi ku munsi? Ya umutima ni mugari, umutima ni muremure, ariko ntago nakubwira ngo umutima namanye ni ufite, kuko iyo urushijeho kwegera Imana hari ibintu bimwe na bimwe bigenda bikubera ubusa, ukavuga uti kuki ariko ubundi nshobora kwanga umuntu? Uyu munsi rwose ikintu kitwa urwango kuri njye nkibona rwose nka pubele, ariko kera numvaga kukwanga n'inkwanga biri bugufungire inda nturye cyangwa akano, ariko uyu munsi kukwanga ni umutwaro, ahubwo mpitamo kugira gute, kuko babarira nkakomeza gusa umwanya wanjye ntabwo asubira kuwuguha iyo wampemukiye, ariko si nkwanga. Rero ugasanga ibyo mu mutima bishobora no guhindura iby'inyuma. Ari niwe inyuma nyine n'uyu mubona uyu uri kubona Ferdinand, ariko ndi umuntu ukunda abantu, ndi umuntu ukunda kugabura ahantu hose abantu bari turye tunywe twishime, sinkunda kubona abantu bababaye nubwo ibibabaje bihari, ariko ngerageza kuzana umucyo w'umunezero, kuko igishoro cy'umunsi n'umwuka duhumeka iyo igishoro cyabonetse n'ibindi byose biriyo. Abantu bajya babona Gahongayire bazi ko ari umusirimu uburyo aba yiyitayeho ku mubiri n'iki, ahantu hose mbese bakabatse Aline kwinjira mu gakiza muri ubwo buryo, aho ngaho ntabwo yabatekereza no kuba yajya no mu zindi njyana, akaba yanahimba indirimbo zitari iz'Imana. Ndakumva icyo ushaka kubaza, kubera ko bazi ko nyine abantu baririmba indirimbo z'Imana hari ukuntu babashushanyije, ariko icyo ni igishushanyo, ntabwo bishobora kumbuza kuba on top, cause ntabwo ushobora kumbuza kuba on top ngo niba hagezeho Super Wax, niba afite ubushobozi bwo kuyigura ndayigura, niba mfa kuba bitancira urubanza, ariko kimwe mu kiranga umugore, kimwe mu kintu cyiza gihari, umpaye uyu munsi ukambwira ngo ugende uhagarare igihugu, ntabwo najya guhagarara igihugu ntibrosheje. Ni urugero mungisekera abantu harimo ibishyimbo mu kanwa, so ni nka Kristo. Rero ntabwo wambwira ngo njye guhagararira Kristo, ndabizi ko habaho parufe ndabishoboye kuyigura, umwenda mwiza, amavuta meza, makeup nziza, nta n'umunsi n'umwe nzatanga ibintu bitari excellent imbere y'Imana ngo kubera icyo kintu runaka. Ushobora kuba warahisemo kwambara igitambaro no gukata imisatsi, njyewe ariko ntabwo ari umuhamagaro wanjye. I need to be smart mu buryo bwanjye kandi nkakomeza nkabanjye. Ibyo rero bigora abantu badashaka kubaho, kuko sinje ntabwo ufite rero ntabyo kwiyoberanya, ugasanga umuntu arajya mu isoko ati mushyiremo akatagaragara, niba saka kubera iki kugira ngo batazampagarika ko bagashyizemo, so ngero nimushyiremo akagaragara noneho kananezeze, noneho ngahe n'utuvuta dushayinga. So ntabwo nshaka kwigira uwo ntariwe, kuko Kristo wanjye ntabwo mwambaye ku mubiri, umubiri uzabura ariko imbere ntabwo habura. Umutima agakiza kanjye cyangwa Kristo wanjye ari imbere muri njye, inyuma hanjye rero ngomba kuhitaho, kuko ni rwo rusengero rw'Imana. Nkasa neza, nkikunda, nkakora siporo, nkakora gym, nsiganye na golf, njya kuri golf, nkakina golf nkaruhura mu mutwe. Ikindi ni uko hari ibintu abantu bishyiramo abakristo ngo indirimbo z'isi, nyamara ko karimbo k'isi gashobora kugufasha mu rukundo, ngenda zumva rwose ni ubigushije bimugushe, ariko izo ndirimbo ivambura vana sore indirimbo nkayumva, soshomora sore indirimbo nkayumva, kaneri ngabasore indirimbo nkayumva, because I need to listen, niyasimbamo ngomba kubyumva. Uyu munsi igihe umutware wanjye tuzabishyira ku mugaragaro, ntabwo nzamuririmbira Zaburi ya 4:92 na 4:23, nzamuririmbira urukundo, kuko ni urukundo rubaho. Ntabwo nzamubwira ngo mugabo wanjye nzakujyana mu ijuru, ntabwo ari njye utwara umuntu mu ijuru, ariko nzamubwira mugabo wanjye nzagusohokana ku mazi mbondere yose. Rero tugomba kumenya yuko ntabwo turi abafungwa mu gakiza, ngo kubera yuko ngo ngujye sinakwicara n'abantu banywa inzoga, niba data ayinywa, niba mama yiwe nzamusuzugure se, ubwo se papa azambwira ngo mfungurira, mbwira ngo mu izina rya Yesu, no nintamwubaha nzaba nishe itegeko ry'Imana, nzayimufungura. Ariko mu mutima wanjye mbwire Kristo yuko wenda ushobora kureka icyo kintu ngo kimbangamiye, ariko
agakiza k'umuntu wari wese ushobora kuba dukurikiranye uzirinde kukabyigisha undi muntu kuko agakiza nakubwiye yuko ari ukuri ko umutima w'umuntu ni Imana ari yo ukomoje ku bijyanye n'urukundo bihagaze bite biraryoshye ese ntabwo ubibona njyana amaso ndi kubibona ariko mbwira uteze amatwi biraryoshye urukundo ni rwiza kubera yuko nigeze naba mu rukundo cyangwa se mu relationship irapfa nta muntu nifuriza kugutandukana cyangwa kudivorsa ni ibintu bitari byiza nubwo byambayeho ariko ntawe nabyifuriza mfite imbaraga zibihagarika navuga ngo birangire kuri jyewe kuko si ibintu byiza uzi kubaka ugasenya ntabwo ari ishema tubwire nyuma yuko ibi byose bikubayeho ubugenzi bw'urukundo nyine ugira igihe nanone ntabwo ari byiza yuko uhita utaruka kuko iyo uvuye ku rugamba hari inkovu hari umunaniro navuga yuko rero nagize igihe cyo kubanza gutuza ngira igihe cyo kubanza gutuza ndamenya kuko iyo mutandukanye umwe akavuga ngo nuri yabiterera arabiteye tumera nka Adamu na Eva ariko muri mfinze amakosa yanjye nawe ashobora kubaza amakosa ye ariko ayanjye niyo mpa agaciro kugira ngo manze nyakusore hanyuma mbone kujya mu yindi nzira yandi mu nzira nziza y'urukundo kuko amahirwe y'urukundo sinayirima Imana yampaye umutima mugari kandi ntabwo bigomba kugarukiraho ndi muri relationship inejeje kandi numva yuko hamwe n'Imana ndacyabisengera igihe cyo kubishyira hanze n'icyari cyagira ariko numva yuko hari ahantu mpagaze ubamubwira iki muri akanya of course I love him because nibyo yumva and God bless him ntakinyarwanda oh yeah ni aracyumva turi kuri radio Rwanda muri urugendo rw'umuziki hari igihe kigeze kugera ukumva usa n'unaniwe ukumva n'ibintu ntimo wabivamo yego bibaho byarabaye Ferdinand byarabaye kuko kuririmba burya uko natangiye numvaga kuririmba nyine ngomba kurimba kuko nabihawe nkumva yuko ari biraho wandemye ariko hari igihe Imana ikunyuza mu bintu ibyo bintu bikaba ari byo bikubera fondasiyo kuririmba nijwi ririmbishije ukumva ko arahantu bikora ku mutima rero buri muntu wese ajya acika intege nange numvishije hari igihe numva ku muziki wanakora kuri clavier ya piano aturika nkarira byarabaye kubera ko nanyuze mu buzima butoroshye nanyuze mu buzima bugoye ntago navuga ko byose byari byiza ariko ndashima Imana aho ngeze uyu munsi nagize mu buzima bwo kuvugwa nagize mu buzima bwo guca mu itangazamakuru mu bibi gusa ngira mu rugero rwa relationship igwa gupfusha kubeshyerwa rikambyite gutyo ariko ibihe bisobanura ibintu ikintu cyose ndashima Imana ko yasobanuye ibihe kuko hari igihe si byiza ko iyo umuntu bamutera amabuye yisobanura n'iryo somo nakuyemo kuko iyo nza kwisobanura mba narisobetse ariko uyu munsi narindiriye Imana ndababara ariko uyu munsi sinkibabara ndanezerewe kandi Imana yasobanuye ibihe ndasobanutse ikintu kitwa gusenga gutekereza neza ndetse no kutibura biragufasha bikakujyana bikakugeza aho ugomba kugera bikakubwira ngo cyagiye rwa rugendo rwa kugira ngo uyu munsi wakira bo wakira kuko mu buzima bwanjye buri wa kane ku kazi wanjye nakira abantu mu kiganiro kitwa mvura nkuvure tukaganira umuntu akambwira ati "Bura nari mfuye rega nangiye kwiyahura" nkamubwira nti "Reka tujyane" yewe burya nange narasambanyijwe nakoze ibi ariko urwo rugendo rwose uyu munsi ntago nari kwiga kwicara ngo numve umuntu ariko ibyo nanyuzemo muri urwo rugendo uyu munsi ndicara nkumva umuntu agakira niyo success yanjye kuri isi nkavuga ngo wow hari n'umuntu ushobora kuba ariko twumva nawe yumva aremerewe n'umutima kubera ibyo bibazo nk'ibyo ngibyo nkuramye umuntu uri kutwumva we yabyitwaramo gute hari indirimbo naremye ivuga ngo hari igihuba mu kibazo ugatekereza ko Imana yagutaye ariko nubwita gutabarira muri cyo muzahurira ucyari kukwicira yarahabaye hari igihe ushoko buri kuba mu kibazo ukavuga uti se ngiye mu bantu Imana yumva nta nuko mbamo kubera ko nyine birakaze ushobora kuba ugeze ahantu aka kanya uri kutwumvuka ufite inkono hariya watetse misume kugira ngo bereke abana ko watetse ushobora kuba uri hariya ubizi neza ko umugabo ari butaye akakwasa kagukubita ushobora kuba uri umugabo ubizi neza ko aka kanya aho wicaye umugore ari gusambana reka mvuge ibiremereye ushobora kuba uri ahantu uri kuntegereza uri umukobwa watewe inda wayiguteye yakwihakanye ushobora kuba uri ahantu wibwe
ubuzima ukumva ko burangiye bijya bibaho satana akakubwira turasebye ariko icyo nakubwira cyo gusubiza mubwire ngo nta kibazo nubwo bino byose byabaye nahawe igishoro kubera ko hari ufite ibyo wifuza uyu munsi ariko uyu munsi ari munsi y'ubutaka ariko niwe wabyutse bikemera niba ugifite akuka kakibasha kuvuga ngo katureme ibyiza ihangane komera yakuremye irakuzi nibi yakuremye itakuzi nta n'impamvu ikogangana nakumenya nta n'impamvu ikora de Rwanda yakumenya ariko niba wiringira kuyakuremye kuzi nibyo wirabizi kandi kuyizera cyane bituma ishobora kugukorera ibirenze ibyo wifuza nibyo tekereza komera shikama nta mvura idahita nta nijoro ridacya ari washinze foundation ndi neza ubundi gitekerezo cyavuye cyaje gite ya igitekerezo cyaziye mu nkovu yo gupfusha umwana wanjye w'umukobwa witwaga Ineza amaze gupfa rero nari mfite byose nkamvuga ngo byose kuko nta kintu nari mbuze nabuze umwana ariko ibintu byose bifatika nari mbifite noneho ndavuga imyenda nzayishyirahe ibikoresho nzabishyirahe ntangira urugendo rwo kujya gusura abandi bagore nsanga hari umugore uburi cyo yambika umwana nsanga hari umugore orufite igikombe cy'igikoma aho umwana umwe ngo arigate n'undi arigate numva umutima wanjye urashenjaguritse nshima Imana ko mu kibazo nagize havutsemo undi mutima uri kumpesha umugisha ku isaha ya none niyo mpamvu ntajya nshika intege narakubiswe muri uyu murimo naratuzwe narabeshyewe naravuzwe ariko sinacitse intege kuko nzaho nakuye iyo fondasiyo yavuye mu rupfu rw'umwana wanjye kereka nibagira urupfu rw'umwana wanjye kandi sinabyibagirwa edizo nizo mbaraga zanjye zishobora gutuma uyu munsi ndi neza idashobora gupfa witwaga ndi neza ariko tuza kuwita ndi neza aho twabonye ibipapuro byose bya fondasiyo turabikurikiza dufite ofisi tubona ibintu byose and then Imana itangira kuduha umugisha birashoboka kubera ibitekerezo byiza byo gutekereza abandi uyu munsi twavuye kuri duke ariko uyu munsi tugeze aho tuzenguruka igihugu yewe tukabona n'abafatanyabikorwa uyu mwaka ushize nagize amahirwe yo kubona abafatanyabikorwa njya mu ntara ebyiri njya muri Kamonyi na Muhanga guhugura umugore abagore ijana tukabahugura ukambwira se nshobora kuguha miliyoni wayikoresha icyo ati ntabyo nzi ariko ni byiza yuko abanza agahuguka twagiranye nabi iminsi myiza itanu buri karere umugore agahuguka kavuga ati mbonye ijana nari byaza gutya ikintu kinshimisha mu buzima iyo mbonye umugore avuye ku rwego akagera ku rundi Fedina ndishima iyo nje kugurira voka nkasanga ejo wazanye inkeri naza kugura ifu y'ubugari nkasanga ejo ufite n'indagara ndishima mba numva ngize success ariko wa mugore ukura nk'isabuni arambabaza ariko gukura uzamuka nta kindi n'ugutyaza ubwenge kandi ukumva ko amahirwe yose y'ubuzima uyemerewe hamwe no gusenga hamwe na support y'igihugu ikindi biragoye kutera imbere mu gihugu udakunda igihugu wenda umuntu udukurikiranya byumve ngo hango bariya barahiriwe nk'abahanzi bari kutwumva kuvuga ngo hango twese turi bagahongayire twese ngo mwarahiriwe umva guhirwa kwacu aho byaturutse twakunze Imana turayubaha ariko dukerekaho no gukunda igihugu iyo uyu munsi ntaba nkunda igihugu ntabwo igihugu cyampa ijambo ariko ndemera nkagira amahirwe yo kwitabira nkagira amahirwe yo kugira icyo nganiriza umunyarwanda kuri radio y'igihugu kubera yuko umutima wanjye watojwe gukunda igihugu mbaye umuhanzi kuva ku myaka 12 uyu munsi ngize 35 ngeze ku kindi gika kivuga ngo noneho nararirimbye nakoze ibitaramo nasohoye album n'ubuzira cyaza ariko se ibyo gusa no uyu munsi ndijwe ry'abandi bagore uyu munsi ndeka mbi cyomoro cy'umuntu babaye uyu munsi reka ntere intambwe mu kubaka igihugu nange nzamuri drapo ry'igihugu niba babiri batatu bankunda bakanyemera bakanyumva mfasha twiyubakira igihugu cyacu dufarize ku ndirimbo ukunda cyane yanjye yabi yavuga cyangwa yanjye yawe okay hari niyabantu shaka kurimba ntundi ndirimbo y'abakatolike yitwa nibuhoraho aramahoro yawe nibuhoraho ari byishimo byawe komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza nyagasani muri kumwe ya niyo natura abantu bose mbifuriza umwaka mwiza koze indirimbo ndazifite nziza hari iri hanze yitwa Rendezvous ariyo warahabaye ariko niyo ndayikunda ni indirimbo imba hafi imba ku mutima
mvuba cyane muzatangira kunyumva mu ndirimbo za Eglise Catholique aho nagiye nkora collab n'abakatolike eh nkaririmba ni mu byumva rero tuzarushize gushima Imana hano idini rya mbere nasobanukiye ko ari urukundo usengera muri Gatolika usengera hose nyagasani muri kumwe ntucike intege Adine Gahongayire urakoze cyane ko witsabiriye ubutumwe bwa Radio Rwanda kandi ya mahirwe masa ego murakoze cyane namwe kuntumira no kungirira icyizere kandi mukomeze mugwize ibyiza muzagirana umwaka mwiza murakoze cyane